Mwaramutse abakunzi ba Rubavu Buy and Sell, mukomeze mugubwe neza cyane. Twabazaniye ikibanza cyiza kigurishwa, ni ikibanza kimeze neza cyane. Giherereye mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rubavu, akagari ka Byahi, aho bita mu kibaya cyo muri Buhuru nyine aho mu Byahi. Ni ikibaya cyiza rero cyubatsemo amazu meza. N'iki kibanza nureba video neza urabona ko kiri hagati y'amazu meza cyane, ni ahantu heza muri karitsiye nziza cyane, ahantu wahita wubaka hagati y'amazu, nicyo cyonyine kihasigaye aho ngaho hafi cyane. Ni ikibanza cyiza rero kiri kugurishwa kandi gifite ubuso 340, urumva ko ari kinini gihagije, inzu yose washaka yajyamo, ukaba ufite parikingi, ufite buri kimwe cyose. Iyi nzu rero, iki kibanza turi kubazanira kiri kugurishwa amafaranga makeya, miliyoni 17 z'amanyarwanda, harimo n'ibiganiro, iki kibanza cyaba icyawe. Niyo mpamvu wowe ushaka ikibanza kiri ahantu heza mu karere ka Rubavu, by'umwihariko noneho mu kagari ka Byahi, umudugudu wa Buhuru, aho bita mu kibaya cyangwa se i Yerusalemu bitewe n'uko urahita, iki kibanza ni cyiza cyane. Abatazi rero tukabarangira, ugeze muri santere ya Byahi cyangwa se kuri Buhuru aho ngaho kuri rond-point, umanuka umuhanda usa nk'ujya Mbugangari gatoya wa kaburimbo, wagera hepfo ukinjira mu kuboko kw'iburyo, aho ngaho rwose ugenda nk'iminota nk'3 cyangwa 4 ugahita ugera kuri iki kibanza, niho giherereye muri ayo mazu meza cyane aho ngaho. Iki kibanza rero turi kukigurisha make cyane, miliyoni 17, kandi urumva ko harimo n'ibiganiro. Iki kibanza ntikigucike rwose, wakigurira kikaba icyawe, ubundi ukubaka inzu nziza kuko nureba neza iri hagati y'andi mazu meza cyane. Duhamagare kuri 0781175255 cyangwa se udusange i Rubavu, tukujyane kuri iki kibanza ugisure, ubundi nugishima ukishyure kuko ni ikibanza cyiza cyane. Metero kare 340, miliyoni 17, mu karere ka Rubavu, akagari ka Byahi, muri Buhuru aho bita mu kibaya cyangwa se i Yerusalemu. Ubwo iyo mvuze ayo mazina abahazi cyangwa bahagenda bo bahita babyumva. Nawe utahazi ubajije ufite nk'umuntu uhazi ukamubaza aragusobanurira neza aho ariho. Iki kibanza rero ntikigucike, ni cyiza cyane. Duhamagare kuri izo nimero ubundi uze tukujyaneyo uhasure cyangwa se udusange i Rubavu aho dukorera, ariko iki kibanza kibe icyawe ntikigucike. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza aho muherereye hose.